Aba basirikare 24 bo ku rwego rw'aba officiers baturutse mu bihugu birimo u Rwanda, u Burundi, Kenya, Uganda, Sudani, Sudani y'Amajyepfo, Somalia n'ibirwa bya Komore. Barindwi muri bo bakaba ari abanyarwanda. Aya mahugurwa bakaba bishimira ko bagiye kuyabyaza umusaruro kuko ngo azabafasha kurushaho kumenya inshingano zabo. Umuntu ugiye mu butumwa atafite amahugurwa y'ibyo agiye gukora, murabyumva nawe ko agera yagahuzagurika aho abandi bagerayo atangira akazi, ahubwo ugasanga waratangira yiga kuko abari ibintu bishya. Nubwo uba maze mu gisirikare akazi wabonye training za gisirikare, ariko akazi ka UN cyangwa ka EU nka peacekeeper kaba gafite umwihariko. Buri murimo rero ugira umwihariko wawo, na staff officer agira inshingano zitandukanye n'iyindi mirimo yo muri peacekeeping. Niyo mpamvu aya mahugurwa tugiye gukora ari ingenzi kuri twebwe kugira ngo tumenye inshingano za staff officer ni izihe, bazikora bate, zitandukana he n'izindi nshingano z'abandi ba peacekeepers. Nk'uko n'ubundi cyane cyane abanyarwanda tuba twizewe ko dukora akazi neza nk'abasirikare ba Rwanda Defense Force, urumva tubonye training noneho tuzagenda na staff officer baturuka i Rwanda cyangwa baturuka mu karere bakora akazi bashinzwe neza. Uretse kuba bagiye kwigiramo byinshi binarimo kongera ubumenyi bari basanganywe, umuyobozi w'iri shuri avuga ko kuba barabateguriye aya mahugurwa ari ukugira ngo babubakire ubushobozi. Ubundi iyo tuvuga mu bintu by'ubutumwa ibihugu bikohereza abasirikare cyangwa abasivili cyangwa abapolisi, mu by'ukuri biba ari ukubategura kugira ngo igihe nikigera bazabe bafite ubwo bumenyi. Mvugiye nko mu Rwanda tugira abajya gukora staff duties, tuvuge agashingwa, tuvuge training, agashingwa logistics, tuvuge nko muri Darfur cyangwa n'ahandi. Ni byiza rero kuba dufite abo bantu kubera ko bahora basimburana, igihe kigeze rero nibura ubukwiye kuba ufite umuntu ufite ubwo bushobozi. Ntabwo rero ubundi bwo kuba deployinga ntabwo ari ibyacu, ariko twizera yuko kugira ngo twe twubaka capacity ibihugu, impamvu byabohereje kugira ngo twubake iyo capacity yabo nuko nubundi bazabakoresha. Mu by'ukuri training nta kimaze niba utazayishyira mu bikorwa. Umuyobozi wa Rwanda Peace Academy akomeza avuga ko aya mahugurwa ari amahugurwa bategurira gukora imirimo itandukanye mu bikorwa byo kubungabunga amahoro ku rwego rwa LONI ndetse n'urwa Afurika yunze ubumwe. Emmanuel Sibamana, TV10.